kudukurikirana tugiye kuvuga ku kiganiro kuri posteri. Uno munsi tugiye kuvuga kuri posteri yo kuryama ukamenya nk'uzamuye ukuguru. Iyo posteri rero ukuntu umuntu ayiryama iyo bari kumurongora, iyo uri umugore ukuntu ugomba kuryama kugira ngo bakurongore neza. Iyo posteri umugabo wawe abone ukuntu ari nziza. Ukuntu bigenda rero iyo muri umugore n'umugabo muri kumwe cyangwa umukobwa n'umugabo we na sheri we, iyi posteri nayo iradufasha cyane. Iyi posteri kujya wiki ukuguru urakugira umugabo, ntabwo umugabo aba aryamye ahabuya, ahubwo umugabo ugomba kugira ukuguru gutya ukamera nk'uryamishije ku kuboko kumwe ucinjitse urubavu. Warangiza umugabo wawe cyangwa umuhungu muri kubikora we sheri we ukazamura ukamera nk'uri kuzamura ukuguru. Ukuntu bigenza kugira ngo imboro yinjemo neza, igituba cyawe kibona imboro, umera nk'uryamishije ukuguru itako rimwe, ariko hano imboro ni hiza. Umugabo amera nk'upfukamye, yapfukama hano yarangiza agashinga amavaha, imboro iri kuzamo hano akamera nk'ukoze pompaje. Umugabo yameze nk'ukoze pompaje gutya, ameze nk'ukoze pompaje, wowe ukamera gutya, urabona imboro yiwe iza yinjira mu gituba ihereye hano. Ukuntu bigenda rero wowe uraryama ukamuha igituba neza, ugakora posteri, ukagira ukuguru ukakurambura, warangiza ukundi ukarakurambura kureba hano, ukungubu ukakurambura kuraha, umugabo wakaza aha, imboro yiwe ikaza yinjira mu gituba ihereye hano. Noneho iyo umugabo wawe arapfukama, agapfukama nk'aha ngaha, yangiza agafata amaboko nk'uri gukora pompaje ariko nyine yashinze amavi. Noneho nawe kugira ngo ukimuhe neza mukuri iyo posteri yo kuryamisha yo kuryama ucinjitse urubavu, niko iyo posteri umuntu agomba kuyita ati kora posteri yo kuryama ucinjitse urubavu. Uhita ucinjika ukubaho urubavu, amara gucinjika urubavu ugahita uzamura ukuguru cyane, n'ukundi nago ukaza uguhina. Iyo mboro ntabwo yaba iri kujyamo neza, uzamura ukuguru. Yaba nubwo naho waba ufite gufatisha, ariko ukakuzamura nubwo wakwifatira nk'uko gufata n'umugabo agapfukama hano, imboro akaza yicinizamo hano. Ikiza cy'iyi posteri, ikiza cyayo nicyo tugiye kuvugaho. Umuhungu cyangwa umusore cyangwa umukobwa cyangwa umudamu, iyi posteri ifasha mwese nk'uko tugiye kuyivugaho mukayibona. Ikintu dufasha iyo uryamishije ukuboko kumwe, umugabo agapfukama akazana imboro ye, nubwo nta gitanda mwamufite uryamye hasi cyangwa iki utakigeraho, ugomba ufata ibiganza byawe ugafata ukuguru kwawe, wangiza umugabo wawe akaryama hano, agafata ukuguru k'umugabo wawe, kumwe akagushirana kandi akagushirana, akinjiramo neza. Iyo yinjiyemo neza, urabona yinjiyemo neza, mubaye nk'abasobanye, imboro ye yinjiramo. Amara kwinjiramo ukuguru kwiwe apfukamye hano, ukuntu apfukamye aha amera nk'ugusatiriye kuno kuguru kwiwe kukajya hejuru ye mu gatuza kugaca ku ntugu ze, umutwe we ukaza hano. Ukuntu rero mubikora ni uko ndi kubabwira. Yo umutwe wuje hano, ukuguru kwiwe kugafata ku gatuza, yo kujya utamuvunisha umugabo wawe uragufata ukuguru, wamara kugufata agashingiramo neza, umutwe ukaza hano, yarangiza agapfukama hano na hano, imboro ikinjiramo. Rero ukuntu iyi posteri dufasha yuko umugabo agomba kuryoherwa, nawe umugore ukaryoherwa, cyangwa umukobwa cyangwa umuhungu. Iyo aryamye hano akayishiramo yose yinjiramo, ukazana nawe umufasha kugira ngo mubikore. Noneho umugabo wawe imboro imaje kwinjiramo arapfukama akazajya gusatira, nawe ugafata ukuguru kugira ngo kimuhe neza. Warangiza wakumuha ukazajya ugenda usunika, nawe asunika. Ubwo urabona wowe iyi posteri impamvu iri kudufasha, wowe uri gusunika nawe ari gusunika, kandi uraryamye ariko uryamishije ukuboko, uryamishije urubavu rumwe, ariko umugabo wawe arapfukamye ameze nk'aho apfukamye ariko aryamye kandi ari gukora posteri. Iyi posteri niyo ya mbere ituma imboro yinjiramo neza, igatuma uryoherwa. Ufata ukuguru, wamara gufata ukuguru kugira ngo wa mugabo wawe azane imbaraga zose ze ayinjizemo imboro, nawe kugira ngo umufashe akinjizamo, nawe umera nk'uyakira, ukakira imboro. Uwe mukobwa cyangwa umudamu ugomba kwakira imboro y'umugabo wawe cyangwa sheri wawe, wangiza ukazajya umera nk'usunika.
ukakira. Noneho iyo bigeze aho ngaho umugabo yayishyizemo ageraho yumva yuko imboro yinjiye mu gituba cyawe, nawe mugore ukumva biraryoshye kurusha uko mwakora izindi positeri. Iyo positeri yo kuryamira ukuboko kumwe biranashoboka cyane. Umugabo ashaka kuba aryamye inyuma yawe, wowe uri imbere ye, akegera gatoya hano hasi akayinjizamo, amara kuyinjizamo ukazamura akaguru gato akamera nk'uzamutse, nawe uwo mugabo wawe agacinjika urubavu. Iyo uwo mugabo wawe nawe acinjitse urubavu, iyo positeri ivamo amapositeri abiri kandi atuma imibonano iryoha neza, kurongora neza, akaryoherwa nawe ukaryoherwa. Umugabo hari igihe muba muryamye mumeze nk'aho wamuteye ikibuno, nawe akaza nyine ataguteye ikibuno, imboro yiwe ikamera nk'iri hano ku kibuno, ikazajya ishaka kujyamo, ahita amanuka gato. Uwo mugabo yamanuka gato ukamuha umwanya kugira ayishyiremo, yamara kujyamo ugatubumba amatako ukamera gutya gatoya. Umugabo akazajya ahera hano hasi kandi adapfukamye, nawe acinjitse urubavu agahera hano hasi akegera inyuma mumeze. Iyo positeri ivamo amapositeri abiri. Hari positeri yuko yaba apfukamye hano na hano akinjiramo umutwe, ukaza hano ukazamura ukuguru ugafata ukuguru, wagapfukama hano nawe ugapfukama hano, hanze ukaza yohereza nawe wohereza imboro, igituba cyawe kikaza gihura n'imboro ye. Ukuntu bigenda rero iyi positeri mu maje kuyikora ivamo amapositeri abiri. Ati gute? Umugabo wawe aba ari inyuma yawe uryamye ushinzitse urubavu, nawe akaza gucinjika urubavu mumeze nk'aho akureba mu mugongo, ariko akigira gatoya hepfo kugira ngo imboro ize kuzamukira hano mu matako, ahangaha ku kibuno ikinjira mu matako, akamanuka gatoya, noneho agafata ukuguru kwe akagucisha hano, yagucisha hano akamera nk'uwinjizamo imboro, ariko nawe aryamye acinjitse urubavu. Noneho nawe ugahita uzamura ukuguru kugira ngo acishe ukuguru hano na ya mboro ihite yinjiramo bimere nk'ibihuye. Ibyo rero iyo positeri yo gucinjika urubavu niko dukunda kuyita twese, bifasha umudamu bigafasha n'umugabo. Umugabo ashaka kurongora yarushye aryamye, ashaka kurongora wenda yabyutse ari mu ijoro, bikamufasha. Impamvu bimufasha cyane nuko aba aryamye akazajya akurongora, nawe ukazamuka ukuguru gakeya kugira ngo imboro yinjiremo neza, agatazana itako ry'umugabo, kuko umugabo baryamye hano akazana itako akarishira aha, wangiza akamera nk'ugusunika, noneho nawe ukazajya uyumva imeze nk'aho wagira ngo yicayemo. Iyo umeze umera nk'aho uri kwicara mu mboro, kandi imboro aryamye nawe aryamye ku buryo uyumva neza, ku buryo ashobora kukurongora unafunze amatako ariko imboro irimo. Rero iyi positeri yo gucinjika urubavu irimo amapositeri abiri kandi akora imibonano mpuzabitsina neza, bikadufasha yuko umugabo aryoherwa n'umugore akaryoherwa. Rero yari kukurongora ukamera gutya, agafata imboro yiwe akayicishamo hano n'ukuguru kwe akucishamo hano, agacinjika urubavu, nawe ukamera gutya ukakimuha neza, akazajya kwegera, akazajya acumita, iyo mboro urayumva neza. Noneho niyo positeri yindi yo gucinjika urubavu biradufasha cyane. Iyo ugiye gukora positeri yo kurya ucinjitse urubavu, uraryama umugabo akazagira ukaza umufasha kugira ngo ayisunike mukegera hano imbere, yohangiza ukumva imboro iryoshye imeze neza. Rero abakobwa cyangwa abahungu cyangwa abagabo, ugomba iyi positeri yo gucinjika urubavu iradufasha cyane. Impamvu dufasha mu positeri abiri, umugabo yaryama acinjitse nawe urubavu, mwese mucinjitse urubavu, aturutse inyuma yawe arakurongora, kandi iyo akurongoye utuyumva iri kuzamuka hano hejuru aha, wayumva iri kuzamuka hano hejuru ukayumva irimo, kuko iyo ihereye hano irazamuka igafata aha, ukumva imboro yageze muri bya byumba byose, igeze kuri cya cyumba cya nyuma. Rero iyo positeri yo gucinjika urubavu idufasha kurangiza, ikadufasha kumva imboro, ubushyuhe bukaba bwinshi. Rero n'abahungu cyangwa abakobwa cyangwa abamama cyangwa abadamu bose bagomba kumva iyo mboro. Niyo positeri irimo positeri ebyiri, umugabo yayikoreye umera neza, bigatuma umera neza, bigatuma wishima, ukumva n'imboro, imboro ikageramo imbere, ubushyuhe gushyukwa. Iyo positeri idufasha kutongera gushyukwa vuba, kubera yuko uba wumvisha imboro mo imbere, ntabwo bituma ukora uhumva yuko ushaka guhora ushaka imboro buri kanya uko umugabo umubonye. Ibyo biradufasha. Iyi positeri kuryamisha urubavu rumwe, imwe nahoze mbereka, idufasha ibintu byinshi cyane. Ifasha umugabo
kugira ngo ntavunike mu mibonano mpuzabitsina, naruhe nawe kandi mudamu cyangwa umukobwa, bigufasha yuko imboro yumva neza kandi uryamye utarushye, kandi ikagera hahandi mpora mbabwira ahantu imboro igomba kugera umugore akumva ibyishimo biraje, inkari zikamanuka akanyara neza. Iyo positeri ifasha abadamu cyangwa abakobwa yuko agomba yamaje kuyigezamo muri cya cyumba cya nyuma yumvishije uburyohe butangiye kumufata, imera neza. Iyo positeri, icyiza cy'iyo positeri bahungu cyangwa basore, irabafasha kurangiza mutarushye, ikabafasha kurangiza mutarushye, n'abakobwa muri kumwe bakarangiza bumvishije biryoshye kandi batarushye. Icyo kintu rero gituma abakobwa cyangwa abadamu, iyo positeri ndi kubabwira aho twavuzeho, ikintu kibafasha yaryamye acitse urubavu, urabona nta mbaraga zirimo, aryama nk'uryamye n'ubundi akazajya yumva imboro iri kuzamuka, kumva iri kujyana n'ubundi muri bya byumba yo biri kugenda bigeramo, umugore aryoherwa kumva uri umugabo ufite imboro nini, ufite imboro zikwikoresha, akumva yuko uri umugabo w'agaciro kanini. Kandi nubwo waba ufite imboro ntoya, ufite imboro nini, iyi positeri byose irabikora. Waba ufite imboro ntoya, wegera hano kugira ngo umugore wawe yumve. We mugabo ufite imboro ntoya, iyo ugiye hano murahuza neza. Iyo positeri yo kuryama, nubwo yaba aryamye gutya, imboro arayumva. Iyo ushizemo imboro yose irangiramo, kubera abaryamye akiguhaye cyose akiri inyuma, warangiza akazamuka ukuguru gatoya, we mugabo ukumva uburyohe bw'icyo gituba, kandi n'umugore wawe akumva uburyohe bw'iyo mboro. Rero biradufasha ino positeri yo kuryamisha urubavu rumwe, iyo gucinjika urubavu, biradufasha yaba ari umukobwa cyangwa umuhungu cyangwa umugore cyangwa umudamu nyine cyangwa umugabo. Biradufasha twese yuko umuntu agomba kuryoherwa n'imboro uko yaba ingana kose. Iyo positeri idufasha kumva igituba ari kinini cyose, yacyumvishije uko kingana cyose, nta na kimwe arishe, kuko iyo wacinjitse urubavu igituba cyose nyine kiza kimeze neza, umugabo nawe imboro akayinjizamo imeze neza, umukobwa akumva afite imboro nini. Nubwo umugore cyangwa umukobwa afite igituba cyarindi bavuga ngo ikiba kiri imbere inyuma, cyari cyo cyose uko ziriya positeri yo gucinjika urubavu, yo kuryamira urubavu rumwe, igituba kiraza ukazajya ubikora wumva igituba kikurimo, nawe n'imboro yinjiyemo neza, umuhungu cyangwa umukobwa. Bidufasha kumva yuko igituba kiri kuturyohera. Murakoze.